hari indirimbo avuga ngo ntabwo ndi buririmbe ntabwo ijwi ryanjye ari ryiza ndavuga amagambo gusa hanyuma abazi kuririmba muririmbe mirewe neza muri aho nishimiye to be your host as they said nagira ngo rero mbahe ikaze abo twatumiye bari hano batumva ikinyarwanda ababegereye mugerageze mufashe mubasemurire ariko mubasemurire ibyo mvuze ntimuvuge nimushyiremo umunyu nimushyiremo cyangwa ntihagire ibyo cyangwa se urusenda niba ariko mwese n'abatashoboye kuba bari hano ndabashimira uruhare mwagize mu kuntu tugiye gusoza uyu mwaka ibintu byaragenze neza ngira ngo nshimire urubyiruko ruri hano rurimo abashinzwe umutekano ku buryo mwihariko ingabo abapolisi izindi nzego z'umutekano mu myidagaduro habamo byinshi myidagadura abantu bakwiye kwishimira cyangwa se kugira ubuzima bushimishije myidagadura rero ubuzima ubuzima bushimishije ni n'ubuzima bushingira ku bikorwa abantu baba bibuka kugira ngo igihugu gikomeze gutera imbere ndetse n'ubu turaza kugira umwanya wabyo ngira ngo nuko byateguwe turaza kugira umwanya wo kwidagadura sibyo kandi tujya twumvikana ko iyo tugiye gukora ibintu tubikorana ubushake tukabinoza nababwira iki rero ariko mbere yo gusoza reka mvuge ngo no muri uko kwidagadura kwidagadura twishimira ibyiza ariko tunidagadura tutibagirwa ibibi byabaye cyangwa bishobora kuba ubwo rero mu bitekerezo haba harimo ibyo byombi ishimira ibyiza ndetse urishima witegura n'ibishobora kudusubiza inyuma kugira ngo bitaba aho tuvuye mu mateka bahereye hasi cyane ndakubwira abantu ko bahereye hasi cyane ku buryo nta hasi haharusha twajyaga kujya ahubwo icyavuyemo cyiza ni uko ubu tuzamuka tuva hasi nta kidutangira kugira ngo aho kugira ikidutangira mu kuzamuka tuva hariya hasi twageze habi cyane ntabwo byizana gusa bituruka ku guhitamo mahitamo abanyarwanda tugomba kugira
Ugomba kugira ubwo bushake. Ugomba kugira iyo myumvire ituma twakora icyangombwa cyose gishoboka. Niyo cyaba kigoranye gite. Abantu baritanga niho bava kwitanga. Ngira ngo shimire urubyiruko ruri hano. Rurimo abashinzwe umutekano ku buryo mwihariko ingabo, abapolisi, izindi nzego z'umutekano zirara ijoro amanywa bakayirirwa ndetse badahabwa ibingana nibyo bari bakwiye kuba babona kubera akazi bakora n'ukuntu kanyemeye. Nk'iyo wumvise abantu barahari kandi bamwe ariko mu Banyarwanda ni bake bikuririzwa n'abandi. Kuvuga ngo umuntu arategura we imigambi ye guhungabanya umutekano w'u Rwanda ni ugutera u Rwanda karu. Karushwanyaguza. Icyo tutazi ni ikizi. Aho ho gushwanyagurika twarahageze. Turahazi. Ahubwo bizaba kubatekereza bigera gutyo. Ibyo byaravuzwe hanyuma harabaje kumbwira ngo ariko buriya ngo ntubyiteho ngo buriya ngo ni ukugira ngo kugira ngo iki koresha kugirira n'ab'u Rwanda kugira ngo ibintu bikugendere neza wowe nawe rero niba mutari mutuzi twe ntawe tuzategura kugira nabi umuntu wari we wese. Ariko ntushobora no kuza kunyigisha ngo uriya wavugaga biriya ntabwo ari byo yavugaga. We ntabwo ari wowe yavugaga. Yavugaga. Kuri njye rero ngomba kwitegura kugeza igihe nzabonera ibimenyetso ko atari byo yavugaga. Reka no kubashyira muri politiki nyinshi ariko nagira ngo nabyo nk'uko dusanzwe duhurira kuri byinshi nabyo mbibasangize. Umwaka w'ibihumbi 2024 rero twese uzatubere mwiza. Ibibazo tuzahura nabyo tuzahangane nabyo ibyiza dukorera kugeraho tuzakora ibishoboka byose tubigereho. Ariko nari mfite ubwo butumwa bubiri bumwe kuri twe Abanyarwanda ubundi ku bandi batari Abanyarwanda bari muri cya gice navugaga. Iyo hari ibibi
badushira ruhande katwibagirwa iyo hari byiza ariko si bose ari benshi babyumva dukorana tuka ndetse badufasha kugera kuri ibyo byiza byo nabwo nabyibagirwa ariko kubaho kwacu nta wundi tugukesha duhera kuri twebwe nyuma after boring you with all this stuff I want you to be happy tonight. You can dance your something off. All right? Have a good evening.